ari umuntu w'umugabo wakarye aranakariye no wowe se n'inzara afite ko nikamaza rwo none rero mwe gihe no nshaka ibyo ziresha ngeso ndakabwaye akahunga aragona akagwaye akahunga nago kashize ejo bundi wajyaga ngaburiye kandi akoza n'ibyo nari kubyumva rwo nakubwiye ngo jyayo matafuriya papa bite muhungu wanjye genze bite kuguye wazihoreye wazihoreye mama ngombwa ko twajyana ndumva byaba byiza ubaye uhari tu ntabwo mpari sinanajyana nawe kuko dataga kuba yumvishe ngo njye nagiye kwiba yamanika nese yakumanika biturutse mu zihe nzira ko nawe kwereka kugira ngo agire icyo ageraho nuko hari icyo yagezeho njye ntabwo nshaka kumukurikiza habe na gato njye nshaka gukurikira inzira y'Imana mwagiye munasenga ariko ntabwo ibyo ngibyo ariyo mirongo yo kugenderaho ahubwo icya mbere ni ukugira ubutunzi Imana nze hajya ugira ngo ubwo ngubwo buba ari ubutunzi oya okay ibyo reka tube tubyihoreye mazi tube tubyihoreye ahubwo we mbwira niba waboneka cyangwa utaboneka ntabwo naboneka kuko data yambamba na mama we wenyine yamanika okay ngaho reka mbe nkubutse bazi tankora hariko mbabareye mwe mwitonze nze nitabe banze nombe abantu bagiye gukomana abantu banyandikiye ari benshi kuri WhatsApp ndabigira n'Imana we na Dorcas namubuze ngo ajye mu gikari guteka se naza aranyica aha kandi mbe kuri WhatsApp njye guteka atari yazonganye yirukanye mu rugo rwe da yego papa igemba nakumangiye ntabwo mwumva nicaye mu ntebe ntabwo narindi kumva ubuse wari wiciye ibintu wari ubugeho n'ibiki ku buryo nkumanga icuro imwe bikarenga inshuro eshatu mutanyuma ntabyo ese nyokare nicaye muri salo amatwi yanjye ntabwo yumva nzashyiramo ibiti nk'urwo arumva ese nyokare nicaye ari muri salo ari kugira ate ari muri telefone fatiye bago ujye kubika turayimpa nari hasi ntabwo wari habuze iki ntabwo yigeze anteke ntabwo maha aha ariko nyine mama yirirwanye n'abagabo mu nzu ngo uvuze ngo wajya ngo ba abagabo ngo abagabo nsigaye ngenda mu urugo rwanjye rukinjirirwa n'abagabo yambwiye ngo ni ba nyirarume ubwo arambwira ngo nyirarume wari arambwira abo bagabo bari buretse nzi ndeba ibi bibaga n'inzara yanyice ariko ntacyo araje abonane na mama wenda ubwo papa hageze wenda barangangurira mwiriwe sheri bikize sheri biki banza nsobanura ibintu byiri wangaha mu rugo rwanjye nta rusore sheri njye mbere yo kugusobanura nshaka kubanza nsobanurira iki mbwira abagabo biriwe muri uru rugo banza usuhuze sheri njye ntabwo nakubwira amagambo gusuhuje nta kintu rwose ari wansuhuza imico nk'iyo ngiyo sinyikije shaka njye nsuhuza indaya nkawe sigaho ntabwo ndi indaya n'abashyitsi bari badusuye bo mu muryango bahehe banzira mu rugo bataneguje sheri rega nawe none se ko baje kudusura badutunguye nawe ukaba utari uhari nababwiye ngo bategereze ngo wenda kuza uriya mwana none aho tuhambira ibyawe ugenda nkubure hano singushaka mu maso yanjye
ariko sheri ndanagenda nta kibazo usaba bayi ngaho muzagumane we n'umwana wawe n'ubundi mwana jewe kuba tumu kugende vyo mu kugende ihute nshaka kumenya abantu banyiririwe muri uru rugo abo bagabo tsigaye mara kugenda bakanyirira mu rugo abo bagabo ni nyabuki reka ngiye sheri abantu bari basiye nabo mu miryango Dorokasi umwana wanjye akunteranyijeho sheri mba namugaburiye ntacyo mba nakoze ubugira ngo yange ngo nirike sajyango none ngo wamugaburiye sheri nuko yabanye nirirwanye nabo bene wacu turi Jeka kuba ibi bintu ndabirambiwe bibaye inshuro ya gatatu umugore reka nkubwire rero dorose bibaye nona umva uyu munsi ntururaramo ako se sheri ko twavanze imitungo jewe nakuba nk'uko ndabivuze ntabwo uraramo ntabwo waruraramo busuranyirukana basubire kwa mama waranzanye ko kuragira ngo bigenze jewe bibaye inshuro ya gatatu niba umaze kwigira indaya utumuka umvire mu rugo sheri umwana mbahahira Dorokasi mwumvishije amakuru ya Dorokasi uranyirukanye ndagiye ubu uranyirukana Dorokasi uzaza gutekera nk'uko aba yabikubwiye ibyo ni akazi ke tumuka umvire mu rugo sinyu ukeneye mu rugo rwawe umva sheri n'ubundi we na Dorokasi umwana wawe mwangambaniye mushaka kunyirukana reka nigendere rwose utiri mwankubita fata imyenda yawe ugende sinyu ukeneye mu rugo rwawe nona bara niba wasohoka Tugenda utagicira muri iyi nzu ndabona byakaze gumana n'umwana wawe Dorokasi awida genda sinyu ukeneye sinyu ukeneye mu rugo rwanjye genda sinongera kukubona ahangaha cyane nyine nari nkwishimiyeho gatoya njye amazina yanjye nitwa Nzayikorera Samuel Mboga nkaba nakubonye nyine numva ndakwishimiye mu mutima wanjye ntase urumva nawe wankunda cyangwa byarangira aho ngaho iyo banjye nitwa Mahoro Angelique nanjye nitwa mvuge Ishimwe Belize by'urukundo tuzaba tubiganira none se njyewe iyo mpari numva nkunezerewe cyane ubushize nakubonye ko atakatari uruhande rwanjye numva umutima wanjye wawugusha neza ntiwanyemera se tukikorera umubano hariya ko nkeneye umugore nashyira mu rugo ntabwo twari twamenyana cyane uvuze ko wambonye nkatakata ngiye n'ubwa mbere nkubonye wumva biransaba nanjye kubanza nkakumenya kugira ngo igitekerezo ngejeho nanjye mbe nakikugezaho none se ubu nizere ko byakemuka ejo bundi nkakugera mu rugo nta kibazo okay noneho rero kubera ko urabona twari duhuriye ku mugezi reka nizere none se nta gatelefone waba ufite ku buryo ndaba ubu telefone iyo nayo mfite ariko nyine twahana umunsi n'isaha tukazongera tugaburira kuri uno mugezi none se reka mba n'umubasi njyewe nabonye isura yawe by'Amerika nanjye byagenda neza none se mu rugo urabohotse ku buryo kwa gatatu twabonana kwa gatatu mu rugo nari kumva kwepa nkaza hano tukongera tugahura n'ubundi nk'aya masaha okay sawa noneho rero ubwo nyuri icyizere ki icyizere cy'uko kwa gatatu tuzahura tukongera tukareba sawa ubwo naho utaha rero reka twikorere ubwo tuzahura ikindi gihe si umuntu duhuye bwa mbere agahita ambwira ibintu byo kubana ntabwo ari seriye ryarira ko mbona bwije kandi se ikiranguzo ndabona narakigaruza mana yanjye ndaje kambe nshyize hano wenda wasanga haragaruka abandi mu kanya amafaranga yarabuze maze icyumweru sigaye nirirwa ndeba nk'ihuma neza byorere mana ntabwo izi twe twarakubise egerayo hari icyo mbonye iki giceri wawe iki giceri si icyanjye se
oya kandi tugitoraguye twese oya nawe ninjye wakibonye mbere oya ariko nyine turaza kukigabana tukigabana ute oya reka turakigabana reka gera yahubye gera nta kintu nta kintu tuvugana nta kintu tuvugana amafaranga agenda yitore ahubwo ngo ushaka ko tuyagabana gute oya ariko ibyo urimo n'ibiki ibyo bije gute ushaka kubikira intambara ushaka kubikira intambara oya rero sibyo se ariko banza ufate byiza sibyo se iri jana kugira ngo turigabane reka turigura indazi aho gako kantu mani reka tugende hari gahise irindazi ni ijana irindazi ni ijana ko dufite ijana se muraduha amandazi angahe mutugabanyirije nyine turabaha irindazi rimwe tubahe kiriya muduhe rwose ni muto vuba inzara imeze nabi imeze tubahe reka tubahe mani pfa kugura twirire mani inzara imeze nabi akira mwakire bakiriya murakoze komera gakuba uraho neza yego umeze neza amakuru y'iminsi biragenda none se mu rugo bimeze gute umugore yarananiye none yakunaniye se mu buhe buryo yarananiye rwose ngaho mbwira rero ariko se abagore b'iki gihe ingo z'iki gihe rwose gushaka umugore w'iki gihe birutwa no kumureka none se ni iki cyakubangamiye mu rugo rwawe uguze noneho mfite umugore yari amaze igihe noneho yari atujemo ubushize naramufashe yaregize noneho wasanga ari wowe kibazo ariko reka nkubwire rero mushi buriya nureba uriya mugore n'ubundi mu minsi yashize ubwo mufata umwana yari yarambwiye yuko azana abagabo mu rugo uri kumva we rero imbuzi ya mbere warayibonye uterera hagati mu ryinyo ntiwabyitaho reka nkubwire byarabaye nyine ngira ngo ni bya bindi by'ino ngira ngo azisubiraho ugira ngo ni bya bindi by'abana nyine ngira ngo wenda azisubiraho noneho ubushi ubwo ngubwo uzi nasanze yazanye inzoga iyo wasangira n'abagabo mu rugo wa mugabo mushi byihorera natawe umutwe ubu ngubu nta nubwo nahise mwirukana yamfiriye mu rugo reka njye rero ibyo ngibyo byo kuzana uwo mugore niyo mpamvu mbivuyemo reka nkubwire kuzana umugore no kumutamuzana ikizane ko wamureka uzanamwihorera none ahubwo niyo namugiriye iyo ngiyo rero umva reka nkubwire ubu ngubu n'umwana ubu ngubu nsigaye ngera mu rugo nkitekera umwana asigaye yandagaye ariko cyangwa byemera gusa nsa n'undi mugore nzane nyina umugore w'isezerano gakuba waba ukoze amabara ubwo ya mitungo ya nzu yawe yabigiye ariko reka nkubwire gakuba inama nakugira aho abagabo bari urabizi ko hari akantu bavuze babagabo reka nkugire inama rero urabona yuko iyo umugore agiye iwabo kongera kumukorayo byakugora gakuba ese ubu byansaba iki icyo biragusaba rero genda wowe utuze ahari wenze nawe ari kwitekereza ari kwibaza impamvu yamuvanye mu rugo rwe sibyo rwose ubwo ngubwo rero ikintu ugomba gukora ntabwo ugomba kujya kumureba kwa sobukwe ugomba kuguma mu rugo we azaza hari ubwo azizana ukuntu namugenjeje ko atakwizana ujya namwirukanye menya atakwizana wa mugabo buriya ariko rero reka nkubwire nanone umugabo ashobora kwisubira dorosera naramugwaje umva none se ko nabonaga ari umugore w'umutima umurebera inyuma ariko ntabwo imbere mubaza mwabagabo niyo mpamvu nkubwiye ngo nushaka kuzana umugore uzabyihorera rwose reka nkubwire gakuba rero sibyo genda mu rugo iwawe utuze nawe ahari ntatuje ahari nawe ntatuje gusa uzambwira ejo we uzambwira ejo se nka saa munani uzaba uri mu rugo njye nzaba ndi mu rugo none ejo saa munani ariko rero menya nzaba mfitemo n'agafanta ushobora ukaza tukica n'icyaka n'inyota nari ifite ariko nkumbuye no kuba nanagera iwawe nimba nkumbuye no kuba nagera iwawe noneho ejo saa munani tuzabonane ejo saa munani ariko ngiye kugenda ngende ndebe ko umwana nsiga umwana
asanga umwana yandagaye ngiye kureba ko bwije urabona yuko twemva ku kazi izo nizo ngaruka asanga umwana wanjye yandagaye urabona nyine ibintu biba bimeze nabi unaye mba ndi kwihuta kugira ngo ndebe ko najya nkarabira umwana nkareba yuko nanateka tukarya reba ubwo ngibyo umugore yakoraga nawe ugomba none nijoro rero natekereje kuza gushaka umukozi nawe navuga ati nzanye umukozi reka tuza wibyihutisha ahubwo ubuzi buri hano ureba ngenda nicare mu rugo bitekerezaho neza ndararamuhamagaye numva igitekerezo afite niwumva rero aho abagabo bahuriye ngaho rero mwe mugiye naje saa 8 gakuba ngaho reka musezereho ijoro ryiza rwose sawa murare neza sawa nahejo nawe muraho Yesu nashimye Yesu nahimbaza buriya rero nari ngukumbuyeho n'ubundi ubu nshimye Imana kubera ko nagiye kukubona wa munsi wari wagezeyo kongera kumubona nibyo rwose none se mu buzima busanzwe byari bimeze bite waba warongeye gusubira muri rwa rukundo muri cyo byo nakubwiye cyangwa ndizere ko birangiye nyine nabisubiyemo naje gusanga ibyo wari wansabye twabikora nta kibazo tukajya mu rukundo nanjye nabonye nakwishimira none wabonye ko nanjye navamo umugabo mwiza se wabukubereye cyangwa ubwo ngubwo njyana ikihe nabonye wavamo umugabo mwiza umbereye narakwishimiye nyine n'ubu umutima wanjye warakwakiriye cyakora uranejeje nanjye mu mutima wanjye ubu iyo nkiba mfite ikintu nakaguhaye kikwereka ko tuzakundana ibintu byose nakakiguhaye ariko kubera ko unyemerera urukundo mbere na mbere icyo ni ikintu ngushimiye kandi Imana izajya iguha umugisha none se mwaba mufite ababyeyi bombi ababyeyi bombi ndabafite baba bakwemerera ko watarasa hirya no hino se yenda ukava nko mu rugo ukajya gusura n'abantu kereka nabanje kuvugana nabo nkababwira nyine ko ari aho ndi bujye nkabanza kubasaba uburenganzira nyine nibwo bamuri ubushye nkabona kugenda none se ku buryo ngiye ngushaka nko kuri telefone ntabwo byabangama mu rugo kumva uri kuvugira kuri telefone bakakubaza abo bahungu muri kuvugana abo ari bo mu masaha ya kumanywa nta kibazo ariko nyine amasaha ya nijoro ntabwo ari byiza ku babyeyi ntabwo bigaragara neza none se wowe mu mibereho yawe ukimara kumbona cyagiye bwa mbere ukagusaba urukundo unyemerera ko dukundana none aha ngaha nishimye ukaba ushimishije umutima wanjye ni ikihe cyiza waba untekerezaho kugira ngo nanjye ngende mu rugo nkigerageze ku buryo kirajya kigushimisha mu buzima bwawe ikizajya kinshimisha mu buzima kuko wari ubivuze ku manywa wajya umvugisha nta kibazo turi duhana isaha twongera guhura kubona nyine numva binshimishije binanyuze umutima none se mu rukundo rwanjye nawe ubu ngiye kutangira muhitasha ariko kuko namaze kukwimika mu mutima wawe kandi rwose wanshimishije mu rukundo urumva ari iki najya gukorera kugira ngo uzajye ubaho wishimye ibintu wajya unkorera uko mu mwanya wawe ukumva bari kuguhamagara kuri telefone ariko waba ufite abasore benshi mukunda ndabona ari mu rugo bari bamumagaye bashobora kuba bari bashaka kumbaza uko byari bimeze mwaba mubaretse kuvugana kuko mu kanya byari byiza cyo kuba nakurikira ariko reka turi bari ndabona agiye baragiye ariko nyine nabo mu rugo bari bambukishije ariko ubwo se ntibari kukubaza niba watinze buriya nibyo bari kumbwira kuko nyine amasaha yo gutaha bageze dore babwije ndi kumva twakigumanira nkakomeza nkwishyirira mu kazi kose uri umukobwa umirika rwose ubu uranejeje cyane nanjye byaneje ariko ndabona mu rugo bari kunshaka cyane byareka tukazongera tugahura hanyuma nyine tugakomerezaho twakigije nta kibazo sawa urakoze bayi ubwo ntegereze tuzongera guhura Imana ikurinde sawa
mushyiremo pose wa nawe no kanje hawe ni kifesi byore twebwe nzara tweshe dore twarahombanye wagira njyewe reka mubwegere nawe zarunye zirahari twese twebwe zirahari ko nta iminsi umva ni munanje we byagendaga ariko shaho mfite ikibazo cy'inzara mwase mfite ikibazo cy'inzara byagenze bitese sha urabivuga urabizi yampaye ubu njya wabona n'igicuri cy'ijana reka ndukire uri kumva iri rindazi kurigabana birashobora gute kandi ahubwo ni njyewe uraribyo jyenyine ntabwo wari ibyo wenyine kandi icyo twagitoraguranye twe reka ahubwo ni icyo ugomba kurirya ntabwo wari ibyo wenyine ariko kumbwira ngo turarigabana kandi ari njyewe watoye amafaranga nta kintu wazi ubwira oya tugomba kurigabana rwose ahubwo umva bimeze bite bimeze bite yaturutse he aya ngenzi umure ariko buriya reka nkubwise sibyo umuruke ndi kubona mushwana mu nzira reka mwasakuje irindazi abantu b'abagabo byabananiye kurigabana byaturaniye neza wowe cyane ngwereke sibyo ntibagabanire neza kandi urabyemera sibyo se rwose ahubwo ako kantu neza akera sibyo ariko mbanze mbabwire nk'abantu b'abagabo ngiye kuribagabanira neza kandi buri wese tugabanye neza nta kibazo oya mutugabanye oya we bikore ibintu bice mu mucyo rwose nkanjye mboga ndabivuze none se akantu ugashaka none se wowe akagaka reka kwirindazi ry'ijana ko sinakarya ni neza rwose ariko se kugiye kuryimarira kurimara kandi ari twe none nisubiyeho wowe akantu ugashaka se ubwo se nkako nawe uri umuntu w'umugabo wakarya aranakariye n'ubu wowe se n'inzara afite ako nikamaza rwose noneho rero mwe gihe hano mbere nongeye kubagabanira neza bifurije kutumvikwa uritanze ajya n'ugaririye wirengagije ko ari cyo watuye amafaranga uritanze reba n'inzara nari mfite none ugomba kurigarura ibyo ngibyo ntabwo bindeba se uritanze se ibyo ngibyo rero ni hari byiza kabona ukeye kabisa ntabwo ari cyane nkawe aha njyewe se nese kubuzeho shaka wese we waragiye urigurisha nararwaye niwaza no kunsashara umwana sha ntabwo twayimenye nyine akazi kabaye kenshi akazi se kayo wagera kandi ntubyuka witonorera inzara shawe reka reka je ntabwo jya nonora inzara mfite akazi k'iki se we ko muri salo
wowe cyane ashinze soni kuva ryari se wimbeshya kuva kera reka noneho dutambike rero twicare tubiganireho dore ko nanjye no kukureba igose siwaze tugakomeza dore mu rugo oya dore nanjye nyine amasaha agiye kunsiga byaba byiza tuganiriye hariya kugira ngo ubone uko utaha nanjye nawe sawa ntari bigiye tugende tuganire uragenda nawe ukiburisha ukiba aha se nta nubwo wari warabimbwiye twicarira aha ngaha ndabona ariho heza twicara aha ngaha se sha bimeze bite ni sawa se kubuzeho cyane ubuzeho kawe se washibonye n'akazi ntiwabwese njye wasa urakeye ko ndeba se ukeye cyane usigaye urya ibiki muri iyi minsi cyane wa muhungu wahadi hepfo uhe wa undi bamwita ndamwibajya ahubwo byaba byiza ufashije ukamunyibutsa uhe si wa wundi se mboga se sha uramutipe se shambona batabirimo neza ndamutereta ntabibona ndabimwereka reka wagira ngo ntabwo ababera none se kubera iki aba atabirimo kandi wowe umukunda sha ndabizi si ndabimwereka twari namubwiye basi dusohokane ndishyura ariko akanga kumva we ese we yarabyanze yagasana wagiye muri repetisiyo reka sinakubwira mbese aba mu masengesho ni kagahungu njya ndagafite kagendana bibiliya mu muhanda kaninganinga bibiliya mu muhanda burase kariya kago kazagufasha iki nanjye mbabona katabirimo neza ahubwo ndabona agiye gukatira sinzi uko katazi mbona katankunda nikabinyereka sinzi reka nkugire inama uriya muhungu urabona yagufasha umuntu ugenda uburinganinga mu muhanda n'akabibiriya nta kazi afite ntaki urabona urazagufasha iki koko nawe ngo nakabibiri ahubwo nyine ni umurokore mwiza ntaribirye ni umurokore mwiza se uburokore n'umubana ubwo burokore uzaburya se nyine ngambwira sinese nkurikisha nkuri dore inama ngiye kukugira urabona muri ino Kigali yose hari abasore beza kandi bafite amafaranga nk'abahese wembwira ubu se muri uyu mujyi wose uwo ugiye narababuze wazandangiye se basi nanjye ukama nka ka pase nkabona n'icyo giti peshanga nagikura uzi abasore beza bari muri Kigali bafite amafaranga bagenda mu modoka bafite akazi kabo keza sha nawe uri kunkabiriza ubwo se nabibwirwa n'iki reka nkwereke wabonye na telefone mfite yesu iyi telefone nziza gutya iyo telefone ninde wayikuguriye ni umusheri wanjye nese buriya yayikuguriye nta kintu wamuhaye njyewe yayimaye ku buntu oya nako nyine urabona ntabwo yayima ku buntu ariko nanone ni ku buntu utaba ku buntu se urabona hari ikintu mbaye urabona hari ikintu mbaye wasigaye ukeye wajya ngo wisiga mukorwa kandi baraziciye nyine nawe aha hako wagira agasiga kugura n'amavuta meza kuko ndabona ukeye sinzobira amavuta bwiza buratemba itoto amavuta gusa yesu we uza amavuta yonyine wavuze ko telefone nziza gutya ikuze nakubwira ko kuzane kandi yayinguriye avuga ngo ni gift amaye nk'abantu bakundana eka bwira mba shase ndabutide se wumva batipe ngire bwira nta muntu baba bakundana nyine urabona abatipe barahari ni benshi hari abandi basista dufite tugendana ufite nyine ko hari abandi batipe reba hari nk'umutipe ukora ikano ufite indege abari Kanombe ashaka umusheri bakundana kandi nakujyana ariko se nakujyana gute kandi wumva ngo uri gukundana n'uwo muntu ngayibaze yumvise gukundana uriya se ntahita nanamureka ariko buriya ntese hezi fashe wamureka se bikagukundira kubera iki umuntu uri mu rukundo byagukundira ndi mu rukundo ariko ndi mu rukundo rutarurimo reka nkugire inama rero ibyo byo gukundanye n'umuhungu ibyo se ni ibiki ukundana n'umuhungu afite amafaranga cyambere n'amafaranga none se ureba nk'iriya nzu y'iwanyu ireba nk'ubu inzu y'iwanyu ufite amafaranga wayikoresha ukayigira neza sha wabiretse urabona itenda kutugwaho ubu se nk'uriya azagufasha iki fata pause reka nkubwire yego yesu reka va mu bwana wa kintu va mu bwana nkubwire ahantu kuri note ubona amafaranga wigatse sha uvuze amafaranga irazi iwacu irenda kutugwaho niba kamaje gusaza umva nkubwire jyure ku bwana ariko hari abasore benshi bafite amafaranga kandi baguha amafaranga
ujya ureka ubuntu bw'ubwana uca hirya hino utuntu uduhungu tudashinga tudafite 12 reka ntabwo nushaka ibaze ndakora nanjye ndubwiza arabubwaza soro niba ndi mwiza kugusunda kaze we reka nkubwire ngiye kugupasa umuhungu ndabizi azaguha amafaranga na muri Amerika muzajyayo ariko reka nkubwire ninongera kubona uri kuvugana kara gahungu kadafite 12 kandi mara kugupasa uwo muhungu ndabizi azakugura smartphone uzajya ushaka abatipe beza bafite amafaranga kandi uzajya ubona amafaranga yamukamanye ujye ushaka undi kuko ikintu kikugenza urukundo reka icyambere ari amafaranga dore se shaka rese nawe uri kubigenza ego yesu njye ugira uzabinoza neza uzabibwira umva reka ubwana we bikore gutyo njye nzabikwereka okay sawa nyine umva sha dutahe ndabona bwije reka tugende shawe sikora ko burya ndi bwiza nawe urabibona ko uri mwiza ubwo se wabwiza ukabiyoberwa nawe reka ngenda nyine nubikenera nyine uzambwira saa nyine nzaguhamagara uzambwira sawa si uko ko kiriya mukobwa wabwiye ni ukuri we nshobora kuba ndi mwiza ariko nzabitekerezaho mubwira ko se buriya yaba ari kuncuka ariko oya se yacuka se ari inshuti yanjye oya naribi nzamuhamagara ko byo kwa Kagahera nzareba umunsi nzaba Karuvera umunsi papa azaba adahari nzahita muhamagara mubwire tujyane njye kunyereka icyo gitipe we si ubu kizahita kirowe sinzi kamegiye buriya ndahegera mu rugo ndabona bunije nta kintu babansi igihe cyo guteka kuriya mugabo yarananiye mwana yanjye sinzi ko mbangiye uyu muruho iyo nza kubimenya simba naraje ama karame mwana bimeze bi ni sawa uri kwitonganya se bimeze gute none se ngubu kuko aba yagiye nta n'ikintu yansigiye ubu ubona bimeze bite none se nyine genda bizi ngiye ko nishakiye ibiryo ko nshonje se aha rero nawe ndabona uvuye kunywa naho utaniye naswo kubera iki none se ubona udafite amacupa y'inzoga none se icupa ry'inzoga bitwaye iki kumura rifite bitwaye iki se none wari kuye hehe nta nzoga wayiguze ndimo ndishakira ibiryo rero ibiryo yego nyine ubu se uheruka kubona ncanye umuzigo ese ngiye ibyo ngibyo ndabizi isiko nta mafaranga aheruka kunsigira yo guhaha ubu nanjye naguze inzara afite gasatsi umuhungu wanjye mana yanjye inzoga iraryoha mana ningera mu rugo ngasanga agasatsi atarahirira inka ma arahita ajya kwahira nijoro ntitaye n'igihe magereye inzoga ziragwira ariko iraryoha mani iyi nzoga ntabwo nzayihemukira ninkihemukira mana yanjye keretse burarirwa niba yaretse kuzisohora gazati bubugu wanjye ntunyumvira nyumvira uburyo basigaye basuzugura bakomeza basuzugura gasatsi hano yanjye ko si ukubyara kabisa ariko ningerayo arambwira nako nimubona
papa bite muhungu wanjye genze bite kuguye wabyihoreye wabyihoreye mama nana uyu mugabo se ko mbona yasinze avuye he ese navuye ko nyine yanyweye gato niko wa mugabo uvuye unyumvira agasuzuguro k'abagore b'iki ngo mvuye uri kubona mvuye sabo ndi hano kubona mvuye urabona ukuntu wabaye ni yose usibye no kwinyaho winyayo ndebe neza umugore urasuzugura ahubwo ukabona amafaranga yo kujya kunywera ukabura yo gusiga mu rugo ngo bahashe ese ko ntagira umuryango ese nakwinjirira mbere niyinjire winjira se winjira urajya mu nzu ujya gukarama hari icyo wasizemo wavuye imbere wa mugore we ahangaha naho baseture kumwe hari icyo wasizemo ye nari kumwe nawe urinjira wasizemo iki ni amafaranga yo guhaha wasize reba ukuntu wasinze waboze ariko mwana aha ushaka ururagwera umuntu asigaye bakira izuba akayimukubitiramo yaza ngo yisomeye ugashaka nze mvurane reba ukuntu uri kugwa umuntu muzima w'umugabo mbonane nawe gasa papa uyu nyoko urya ari kunsuzugura kanze mukubitira imbere yawe ubundi mva imbere oya papa mva imbere ntabwo wumva imbere ugiye kumfatanya na mama wawe kandi papa njye ntabwo nari ndashonje warashonje ntabwo nsanzwe kumwe na mama wawe ese ntabwo mbishe ibyo arimo kuvuga ntabwo ngo nyoko yakugaburiye ngo ntabwo yakugaburiye none se ubu ngubu urimo urareba nashonje ko nsanze muri bo mugambana ahubwo mbwira ibintu mwagambana amugaburiye se wansigira amafaranga tunda amasuka hano mu iyi nzu ibintu nsigaye mbibura nsigaye njya kubishaka nkabibura ubundi ubu ngubu wabishyize he wowe ni wowe mbibaza ari njye nawe wirirwa hano mu rugo ninde wowe n'umuhungu wawe ni weho mbibaza ntushaka ko turi baratunda amasuka arateka none undi waje mu iyi nzu akabitwara n'indi nari mfite amasafuriya 5 none ndabona hasigaye amasafuriya 2 kandi mama kandi njye ndashonje ikosi nguyu se yigeze asiga amafaranga mva imbere nigire mu nzu yanjye urajya mu nzu gukoramo iki urajya mu nzu gukoramo iki noneho niba wanze umuhungu wanjye ngwino umuhe ibiryo arye none makumyabiri ibiryo yishaka ngendare zana amafaranga tujye guhaha meke mugaburire amasafuriya yerukamo ibiryo ni muyarye ngo tuyare ano masafuriya usigaye uteka ukabirya ugahita woza ugahita woza noza wansigiye amafaranga se kandi papa kandi njye ndashonje hariya mu nzu harimo akawunga igira mu nzu kanyere wakagiye ugashaka ibyo zirisha ngeso ndakaguhaye akawunga ntabwo nakaguhaye akawunga ntabwo kashize ntabwo gashize ejo bundi wajyaga ungaburiye kange ko ngaka karashize ahubwo nzana ibiryo naniritse nakubwiye ngo jyayo masafuriya ngo mama we ngo yakwimye ibiryo nyine kandi njye ndashonje n'ubundi namuzanye bambwira yuko ngo ari inyema n'iwabo ngo umuntu arinjira ngo agahita agafata ibiryo akabishyira munsi y'amaguru kuki wahanguye kuki wabimenye kuki wahanguye kuki wahanguye ngwino njye kukugurira ivoka n'ikigage urumva n'ikigage uze wiryamire n'umuntu waburara neze papa ungiye mama haza kubura ubwo ngo umugiriye impuhwe musigarane no njye kwisomera kandi oya papa nanjye ndaje iyo nza kubimenya iyo nza kubimenya simba naraje uriya mugabo umeze kuriya mana yanjye
njye nihangana ariko nta kibazo nibagende bajye kunywa nanjye ndarara nibinye mu buriri neza aho mata kumwicaye inyuma y'urugi niko nabishatse umeze mute se iminsi myinshi byagenda muzehe hari yose ubu yagiye kunywa gato aka nawe agakundara ubu yagiye gufata kamwe cyane rwose ese ubu ko batakujyana ntiwamenye ibyo ari byo wamenya kuko abana baraho asatira cyangwa mu rugo se kuba bimeruka agasatsi yari yarigeze ikirara amasara ni ikirara ariko nyine aba mu rugo ntakundi nyine ntatari rwose nanjye mbavuye mu kazi ndi kugira ngo ngire mu rugo ndebe ukuntu bimeze ntange mba nasize umwana wenyine arasize umwana wenyine mu rugo sinzi nanjye buryo biba bimeze niyo mpamvu nanjye mba nashyikara madamu wawe kare igihe yagendeye reka da igihe yagendeye ubwo wabimenye utari warabimbwiye nese twaherukanaga ryari wagize ngo ujye wagushije njye sibyo nabonye kuko mana yanjye dore se yaragiye kera numva bikaze cyakoze reka nicare tube tuganiraho gatoya nanjye ntabwo mara umwanya munini icara umbwire ngende umva bikaze dorosera naho ubundi dorosera we dorosera hamaze iminsi rwose umva dorosera yasimuheruka yakunaniye nk'uko nura nawe yakunaniye aha umwana mba namusize wenyine nuko afata umwanzuro wo kugenda aka njye nabonye bikomeye ndamwirukana nawe mbonye rwose ndambiwe namwirukanye ariko ubu ngubu narebye nsanga hari byinshi biri gupfa mu rugo amaherezo ndamugarura ntabwo byabura none se nabikora gute n'akazi umwana nawe nsanga yigendeye abana sura bagiye gukina akadansi umwana uri hariya nawe none se umwana udafite nyina yakwitwaho ariko nanjye ntabwo mba mpari cyangwa se nzaza n'umukozi ariko ngiye kugarura doroseri ngiye kumugarura uzana umukozi oya umukozi ntabwo namuzana yafatira umwana nabi naho ubundi wa muntu wese ingo z'iki gihe se ziragoye kubaka kw'iki gihe biragoye rwose ubu ngubu nanjye biba byancanze ngaho gutaha imburagihe mu gihe natahaga nimugoroba rwose ngasanga amazi arare yo gukaraba ariko doroseri nagiye kunanira ananira rimwe ibintu ngo doroseri nkoreye urabizi yarasigaza n'abagabo ngaho muri saro nkasaga inzoga badanduye noneho mperutse no kubura amafaranga kuri konti agihari aribo bayanywerewe n'abo bagabo njye nabonye reka nkubwire ariko buriya sha byaye ikibazo arakirigata niko bavuze nanjye namwishakiye naramubonye doroseri umva mana we ayo uzamugarura ahubwo reka ngende ndebe uburyo mu rugo bimeze tuzasubira buriya tuzasubira aho bundi bose nungeza aha hijya nungeza hano hijya nanjye reka njye kurengera ibyo mu rugo oya ntabwo nasigura ubwo umugabo ataza akambura ubwo se avuga ngo mvuye mu bagabo ariko uzi ko wamugana ari byo uriya mugabo yabivuga ndamuzi iyo yasomye agatama nawe uriya mugabo nawe ko ameze nk'inkubara ngaho sawa umugoroba mwiza nta kibazo ni ukwihangana nanjye reka ngere yewe sinari nzi ko ari njye warumbije njyenyine none na gakuba yararumbije ndumva ari ibibazo gusa ikibazo cyari gihari dusa n'abagikemuye mu minsi yashize ubu rwose noneho waranshimishije bihagije
kandi pe nabuze uko mbigira kuva cyagiye twaganira umutima wanjye wahise ugusha neza uburyo wowe nsigaye ndota ntekereza amanywa n'ijoro wese nawe byaba bikubaho cyangwa wowe ntabwo uri kimwe nanjye nanjye nyine bimbaho nijoro hari kubera ko nyine nararagenda mukuru wanjye ngize kumva nyine hari umuntu ndota nyine yabyutse amumbaza kandi nyine urumva niwe narose nanjye nuko byajyaga bingendekera ariko buriya ndatunguwe nimba hari umuntu warose ubwo ngubwo bise bimpa icyizere ko unkunda ndagukunda kandi cyane none se waba warigeze ubiganizaho umuntu basi umubwira ngo hari umusore mwakundanaga wumva igitekerezo yaba yaguhaye nta muntu ndabibwira gusa nyine ndumva ndi hafi yo kwibwira mukuru wanjye nyine akabimenya kubera ko nawe nyine ibyo nkunda kubimenya byaba byiza ko wamuperezanta mu muryango bakamenya kuko irigari ntabwo ndi umusore mubi igihe nikigera nyine nzabikubwira twaje tunabiganireho na famiye hanyuma ubone kuza noneho bumve mbitegura mbere se cyangwa nzashaka abantu twaba twazana mu rugo cyangwa nzaze ndi bumwe nitungera kuri yose kiri kuba nzakubwira uzabanza uzuri wenyine ubundi bizabizanye shangiye nigeze gufata umusore tugendana mwereka ya foto wigeze kuma abona yaragukunze nawe rwose ahubwo yarashaka kunjya inamba abe yakunkuramo kandi bidashoboka n'ingihe washoye amagambo nawe nakubwiye we ntabyo azi yego ko hoya ntabwo byakunda wese ko ari we nkunda gusa nta wundi rega wakundukira buriya rero sheri wanjye iyo ubivuze ngihita bintera akanyamuneza nkagenda no mu nzira ninsekeye ubu nsigaye ngenda mvuga mu nzira ari wowe ntekereza gusa abantu basigaye baranyise ngo narasaze oya wihorere we niwe uzi icyo wasaranye icyo ari cyo ubwo ntacyo bazi ngo mfite ku nkingi y'umutima okay sheri urabona rero ngufitiye nyine akagifiti nakuzaniye sheri ndabona bimeze neza ariko se kukareba nugera mu rugo ukabikuze kukarebera mu rugo sawa urakoze sawa rero uyirote yego nawe ukirote bugarutse njye ko nkubwiye ngo urote imana sheri hari akagifiti nyine nakuzaniye nagira ngo baguhe sheri murakoze reka nze nanakujyeho umunyenga kuko sinari nguherutse sheri buriya rero nanjye nari ndimo nshaka no kugenda ntaha nyine gusa nyine uyirote nawe ukirote bugarutse ngewe ko nkubwiye ngo urote imana wowe ushaka kuvuga iki urantutse oya nanjye ndakubwiye ngo urote icyubahiro cy'imana ese nibyo washakaga kuvuga nibyo nari nkubwiye sheri uriho uranshimishije rwose sawa ariko ino mpana mpaye sheri ndabona yagiye ariko si impano mpaye noneho n'impano ubu se nanayishyitse reka barakubeye n'inzara nari maranye iminsi iyi mpano noneho ko numva reka nicare no ku ikote n'ubundi niryo nari nanatiriye uretse ko abasore tuniyemye ndakura wagira ngo nari naketse ko ari icyo kurya genda sheri dore umugore iki kijumba se nari nanagiheruka genda uri umugore sabaye ikindi ndakijya ndi gushika reka mena nagiye reka kuri watsapu nashatse kuri watsapu nendera abanye
banyandikiye sinzi ariko ntacyo meze neza cyane muraho neza muraho yego ko mboga zuru meze neza cyane meze neza biragenda kabisa nta kibazo ntabwo nari nguheruye nayo nakwishimiye umeze neza ariko urebye mu yandi magambo ndaho nawe mba ndi gufatira akayaga ahangaha ese wari umeze neza nanjye nari meze neza nyine nanjye nari kuri abantu baza banandikira ariko twaburanye telefone ntabwo nahoze nyifite ubu naryoshye twari twarakubiswe n'ibibazo aho kubamo urutoki bikagenda neza ngeze kuko ubizi ko ari ibisanzwe ariko reka nkubwire buriya tuza igihe imana izakwibuka nawe imana igomba kuzabikora none uragenda uragenda nyine cyari gitumye ngera hano nawe urakibona ntabwo nakibwirwa n'iki se kagira inkuru sibyo ejo nzajya ahantu sibyo kabisa unije ku ishati n'igikapu byaba byiza cyane ejo saa sita zitanarenga saa sita saa sita reka rero nkubwire ejo mfite urugendo saa sita n'igice rwose ngomba kuba mvuye na saa sita zuzuye ejo ngomba kujya mu hari ubutumwa nzajyamo nshaka kujya muri amerika kandi ejo rwose nshobora kukurira indege rwose saa sita niyo ndakatishije itike y'ayo masaha urumva rero ni ikibazo wumva ejo saa sita dore rero usanze ndimo urumva baza banyandikira bambwira ati se bimeze bite saha n'isaha ngahe navuga ati ejo usanga ngomba kuba nuri indege giye ndi kubibona none se ufite ugakeneye ejo saa sita n'igice rwose ngomba kuba ewana bivuze ngo saa sita noneho urinije waba waje umudamu aramerekeza ewana mu gitondo saa sita rwose ngomba kuba nagiye niyo gahunda ihari noneho bindize rero umva nkubwire inama itari ubu se rero ko uzaba umva saa sita uzakome ku rusinga nushaka uzahita uza no kubireba nta kibazo ariko buriya reka nkubwire rero buriya mu buzima bwanjye urabizi sunzi nkuzi neza urumva iriya shati niyo ngo nateguye kugenda nambaye umva iriya shati niyo nateguye kuko njyewe nureba buriyo napanze umwenda wo kwambara niwo ngomba kwambara nabihinduka ibyo rero umva ishati yanjye ntabwo nayisiga umva njyewe ntunzize ko ndiniga okay noneho mushi reka nkubwire rero wakantebe nkareba ko kanankwira saa sita njye zitanarenga uzahita uza kubireba nta kibazo sawa nta kibazo rwose reka nze nkurebere wibuke ni bage ushaka ishati ni bage ndabitwaramo nyine wese n'ubyumva sawa ndaje simbuka shati yanjye se shatezanya namumerera nabi ariko iyi ngiyi rero rwose cyakora umuntu w'umusitari tu yumva ibintu ni cyiza rwose uzingira neza buriya umugore aba yafuze yabigenjeje neza nisa niyawe iyo telefone se ese rero telefone nawe urayishaka ariko nta kibazo fungura bage noneho ngo uzinge mushyire kabisa ariko umva ibintu ejo saa sita rwose uzaba waje ntubizi se njyewe ubundi reka nkubwire aho imfura zisezeraniye niho zihurira abagabo ntibareka abagabo ndakwemerereka ariko rero nakariya agatelefone nakomereza ngende na telefone urayishaka oya telefone yanjye nuko ni akazi saa sita umunsi mwiza nayo masaha urakoze umva saa sita n'igice ejo ngomba kuba nuri indege ngiye rwose umva kandi urabizi niyo njyana nzajya mu butumwa bw'amahoro saa sita komera amakuru y'iminsi amakuru ni munange nta n'uburyohe urebye nanjye nta kibazo njyewe ndabona nta kibazo kuko nsigaye nigwijeho abakobwa noneho karitsiye yose nararanguye umudugudu usigaye warawugize uwawe noneho urabona mfite gahunda ifatika rwose iramirika ariko rero ikibazo ejo nzajya ahantu kandi ndakubwije ukuri njye nakwihereranye nta nkweto mfite iyi ntiwayiteretana ntubibona ndabibona n'imishumi urabona yaracitse kandi ejo mfite inkumi ejo nzaba nayitendetse ahantu unije ku dukweto ejo saa sita ukaza kutureba rwose ndabona ufite n'udukweto mboga rero reka nkubwire uri inshuti yanjye rwose sinazikwima ariko ejo saa sita n'igice saa sita zizagera wowe wangezeho saa sita n'igice ugomba kuzina kabisa ahubwo
ndikubona uri kuntindira kanziguhe sawa sawa ifura uzasezeraniye niho zihurira kabisa ariko izo nkweto ubona ziguza ngahe ko mbona zimeze neza twaziguza amadolari ba hebwe twarayabuze turya nabi tukambara neza nta kundi turya nabi tukambara neza mbona rero usigaranye utwo twanjye kuko ngewe ejo saa sita rwose uzahita ungeraho byo nta kandeba sha nubwo zitangwira ariko ndapfa kumubeshya mpoga nkomesheje neza kabisa nabishyize ku mucyo arahita arahita amera neza kabisa naruhoye kampanze byera ko ibintu bigenda neza reba ariko wajya kubeshya umukobwa wambaye inkweto wagira uzikoresha mu bijumba si uko se ariko nkaka ibintu ni ahubwo noneho ukoze umujyi bose ejo saa sita ejo saa sita ni igiki sawa urakoze ngaho sawa sawa wa mukobwa none niwe mubarangiza njya kabisa ibintu nta kibazo bimeze bite se sheri cyane kuri nanjye kakubwire ntashidikanya nari ngukunda cyane twese nyine urabona cyagenda narakubwiye ngo tubonane none sibyo bibaye byiza ko tubonana ndamishimiye rwose none se mwari mumeze shaka turaho nyine n'akazi ko mu rugo kakadugeranye mbese ubu mu kazi mu rugo koko hari akazi gakomeye cyane ku buryo ariko wagire uza abakobwa akazi bagira ushobora guhera mu gitondo ukora ukageza nimugoroba utararuhuka sheri ngewe nta kazi mba ndimo gusa nyine ngira akazi gafatika karyoshye ntubona se nko kurumba nambaye nyine izi cyatsi ziva mu burayi nk'ubu nk'iyi nkweto nayiguze ejo rwose ndavuga nti ibintu nta kibazo n'uburyohe biragaragara rwose uraryoshye ariko nawe mbona nta kibazo kabisa biba bimeze neza ahaha wagira twe ni ibisanzwe none se ejo uteganya sheresha mama ku buryo nagushatse ntakubona se urasifa umuntu umpamagaye gatoya hariya mwaba mumpaye kanya se nk'umunota umwe nkabanza nkamwumva ko nta kibazo gusa ntutinde ntago ntinda mu munota umwe ndabanje sinanagusezera sawa ese ko kwanyereje akumbuka kucwanyereje mavimani umva chaka ibaga yanjye banza yumve gatoya umva nyine nkubwiye reba ndi kumwe n'umukobwa hariya sibyo bunyemere gatoya oya umva nakubwiye gahunda nakubwiye gahunda ndabijyana oya subona ndi bugende kumukura kuri amani oya wampabarira ntabwo byumvikana babarira ubu bibaye sasa ubu se kumukobwa gute mani ibyo ni banyanga nese nk'umuntu ubundi usoza gusinya wajya ugira gahunda wo mu genda mwana nuraka wasikira gira vuba cyane nzakura Sorry, boya rero cyamvuye muri tize akagera kubekira ese ko ari wambaye ishati mbanza nkubwira urebye ubushyuhe buri hanze hariya yababo uramugabo arambwira ati ari kugutereta ufite ishati urumva ubushyuhe burarenze akanyimanitse hariya abantu genda nta bintu bizavuna aha sheri ntukambeshye shawo nakubeshya ma sheri n'ukuntu gukunda ko ubu nge ndi umuntu wakubeshya ntabwo nakubeshya ariko buri aya birakugaragara ntuzi ubu bigaragara gute ko none se ni gute waje wambaye ishati byari kuri kure nyine urabona ubushyuhe ntubona irizuba shanye size hariya mwana sheri none se kumbona gutya hari ikibazo se reka ukeneye no kureba mwe ikibazo kirahari nahise ikibazo ki uje wambaye umwenda witabye umuntu uwo muntu usa n'ukugira inama ariko uzi ubushyuhe bwari buri hariya muze ndi muri karume hariya ibintu byari reka se ni ukuri ubundi icyo nashakaga yari ukwishima gusa ni ukuri njye mba nkora ibintu bigushimisha nkabona usetse ko ndakarira se ubwo ngubwo ibyo byahura
yewe ndaje jama ndaje ese urongera uragiye shiri hari umuntu nyine umamagaye hariya nawe urabibona reka igenda nakuze ngo mfite akazi hirya hariya akaba karenze reka ngiye mba ngiye hariya mwitaba umunota umwe sinkurenze ndahita shiri munyemere ko mwitaba cyangwa nkubona wasetse wishimye ndaje sawa ndaje ntubizi se isezerano ni ideni saa sita n'igice nyine saa sita zageze nanjye narifite gahunda yo gutereka nanjye mfite urugendo mbese wambabariye mani nihangane ubu se wayijyana mani mbabarira sha mani umuntu w'umusore mwagiye mugira gahunda ubu se ndasubira imbere y'umukobwa amubwira ngo ukima wambabariye mwana wambabariye ukandizaho nose mani birangiye uyijyanye se kara wayinsigira ubu se ndagiye imbere y'umukobwa gutema bose ubu mbigukoze wakishima mureka kwiyemera ko chongo yanje imva haburaye barakubeshye ntawe nubwo nzongera kugutiza bugiye genda ubwa n'igitsi ariko noneho ibintu birakaze umukobwa mwiyemeye ngo ishati nyimanitse hariya inkweto barazijyanye kandi nawe ugahita inkora iburayi ubu se nahenda musubiraho n'igitsi none dore abahungu twemerera n'ahanga ariko oyo reka ngende ntaribi umusore yawe watinze kuko wamana ngende no kuvamo nigende sheri ko ndikumva uri kwivugisha noneho uje wambaye n'ibirenge mve mubwize ukuri inkweto zandiriye amaguru zayamaze nazo nzimanitse hariya hamwe n'ishati oya nakumenya uri urambeshya bariya turakorana oya noneho nta n'ibyo reka nkubwire mani ngiye nkora ibintu bigushimisha sibyo kumbona nambaye igitsi ni byiza cyane kuri njye ntabwo ari byiza rero uje wambaye ishati uragiye sinzi uwo ugiye kwitaba uje utayambaye inkweto ari uguhamagaye uje utazamuka nyine nawe urabibona nyine sibyo nawe urabibona sibyo ni nk'urugero nyine ubu njyewe niba inkweto zanyokeye sibyo ubwo sinari kubigenza nta kundi byagenda uhita ukuramo ukaza n'igitsi oya niba zari zakuriye wari kumbwira ati ndaje ngiye guhindura ubwo kugenda uhita uzikuriramo hari ariko cero wansekeye ko none se ubwo nkujeho nyine mbimenye wari uzi n'ikindi ntabwo uraba umusore uzi gufata imyanda oya ndabyanze byanda ntabwo mbabarira se ugaruke basi mani nisubiyeho ndakwereka aho biri neza aho mata ko mwicaye nyuma y'urugi niko nabishatse umeze mute se iminsi myinshi byagenda muzehe hari yose we yagiye kunywa agacupa aka nawe agakundara ubu yagiye gufata kamwe cyane rwose ese uko batakujyana ntiwamenye ibyo ari byo wamenya kuko abana baraho gasatira cyangwa mu rugo se kabemeruka gasatira yari yarigeze ikirara amasara ni ikirara ariko nyine aba mu rugo ntakundi nyine ntatari rwose nanjye mbavuye mu kazi bande kugira ngo ngire mu rugo ndebe ukuntu bimeze ntagere mba nasize umwana wenyine arasize umwana wenyine mu rugo sinzi nanjye mu bibwe biba bimeze niyo mpamvu nanjye mba nashyikara madamu wawe reka igihe yagendeye reka da igihe yagendeye wowe wabimenye utari warabimbwiye mbese twaherukanaga ryari wagize ngo ujye wagushije njye sibyo nabonye yego ku mana yanjye dore se yaragiye kera numva bikaze cyakoze reka nicare tube tuganiraho gatoya nanjye ntabwo mara umwanya munini icara umbwire ngende umva bikaze dorosera naho ubundi dorosera we dorosera wamaze iminsi rwose umva dorosera yasinkuheruka yakunaniye nk'uko nura nawe yakunaniye aha
umwana mba namusize wenyine nuko afata umwanzuro wo kugenda aka njye nabonye bikomeye ndamwirukana nawe mbonye rwose ndambiwe namwirukanye ariko ubu ngubu narebye nsanga hari byinshi biri gupfa mu rugo amaherezo ndamugarura ntabwo byabura none se nabikora gute n'akazi umwana nawe nsanga yigendeye abana sura bagiye gukina kadanse umwana uri hariya nawe none se umwana udafite nyina yakwitwaho ariko nanjye ntabwo mba mpari cyangwa se nzaza n'umukozi ariko ngiye kugarura doroseri ngiye kumugarura uzana umukozi oya umukozi ntabwo namuza yafatira umwana nabi naho ubundi wa muntu wese ingo z'iki gihe se ziragoye kubaka kw'iki gihe biragoye rwose ubu ngubu nanjye biba byancanze ngaho gutaha imburagihe mu gihe natahaga nimugoroba rwose ngasanga amazi arahari yo gukaraba ariko doroseri agiye kunanira ananira rimwe ibintu ngo doroseri nkoreye urabizi yarasigaza n'abagabo ngaho muri saro nkasaga inzoga badanduye noneho mperutse no kubura amafaranga kuri konti agihari aribo bayanywerewe n'abo bagabo je nabonye reka nkubwire ariko buriya sha byaye ikibazo arakegata niko bavuze nanjye namwishakiye naramubonye doroseri umva mana we ayo uzamugarura ahubwo reka ngende ndebe uburyo mu rugo bimeze tuzasubira buriya tuzasubira naho bundi bose nungeza aha hijyara nungeza hano hijya nanjye reka njye kurengera ibyo mu rugo oya ntabwo nasigura ubwo umugabo ataza akambura ubwo se avuga ngo mvuye mu bagabo ariko uzi ko wamugana ari byo uriya mugabo yabivuga ndamuzi iyo yasomye agatama nawe uriya mugabo nawe ko ameze nk'inkubara ngaho saba uyu mugoroba mwiza nta kibazo ni uko nanjye reka ngere yewe sinari nzi ko ari njye warumbije njyenyine none na Gakuba yararumbije ndumva ari ibibazo gusa ikibazo cyari gihari dusa n'abagikemuye mu minsi yashize ubu rwose noneho waranshimishije bihagije kandi pe nabuze uko mbigira kuva cyagiye twaganira umutima wanjye wahise ugusha neza uburyo wowe nsigaye ndota ntekereza amanywa n'ijoro wowe se nawe byaba bikubaho cyangwa wowe ntabwo uri kimwe nanjye nanjye nyine bimbaho nijoro kubera ko nyine nararagenda mukuru wanjye ngize kumva nyine hari umuntu ndota nyine yabyutse amumbaza kandi nyine urumva niwe narose nanjye nuko byajyaga binjindukira ariko buriya ndatunguwe nimba hari umuntu warose ubwo ngubwo bise bimpa icyizere ko unkunda ndagukunda kandi cyane none se waba warigeze ubiganizaho umuntu basi umubwire ngo hari umusore mwakundanaga wumva igitekerezo yaba yaguhaye nta muntu ndabibwira gusa nyine ndumva ndi hafi yo kwibwira mukuru wanjye nyine akabimenya kubera ko nawe nyine ibyo nkunda kubimenya byaba byiza ko wamuperezanta mu muryango bakamenya kuko irigari ntabwo ndi umusore mubi igihe nikigera nyine nzabikubwira twaje tunabiganireho na famiye hanyuma ubone kuza noneho bumve mbitegura mbere se cyangwa nzashaka abantu twaba twazana mu rugo cyangwa nzaze ndi bumwe nitugera kuri iyo sekere kumva nzakubwira uzabanza uzuri wenyine ibindi bizabizanye shangiye nigeze gufata umusore tugendana mwereka ya foto wigeze kuma abona yaragukunze nawe rwose ahubwo yarashaka kundya inamba abe yakunkuramo kandi bidashoboka n'igihe washoye amagambo nawe nakubwiye we ntabyo azi yego ko hoya ntabwo byakunda wese ko ari we wunda gusa nta wundi rega wakundukira buriya rero sheri wanjye iyo ubivuze ngihita bintera akanyamuneza nkagenda no mu nzira n'insekere ubu nsigaye ngenda mvuga mu nzira ari wowe ntekereza gusa abantu basigaye baranyise ngo narasaze oya bihorere we ni wowe uzi icyo wasaranye icyo ari cyo ubwo ntacyo bazi ngo mfite ku nkingi y'umutima okay sheri urabona rero ngifitiye nyine akagifuti nakuzaniye sheri ndabona bimeze neza ariko ariko ukareba nugera mu rugo
ukabikuze ukarebera mu rugo. Sawa urakoze. Sawa rero uyirote. Yego nawe ukirote. Bugarutse njye ko nkubwiye ngo urotima. Sheri hari gift nyine nakuzaniye nagira ngo ngaguhe. Sheri murakoze. Reka nze nanakujyeho umunyenga kuko sinari nguherutse. Sheri buriya rero nanjye nari ndimo nshaka no kugenda ntaha nyine gusa nyine uyirote. Nawe ukirote. Bugarutse ngewe ko nkubwiye ngo urotima wowe ushaka kuvuga iki? Urantutse? Oya nanjye ndakubwiye ngo urote icyubahiro cy'Imana. Ese nibyo washakaga kuvuga? Nibyo nari nkubwiye. Sheri uri uranshimishije rwose. Sawa ariko ino mana mpaye umva se. Sheri ndabona yagiye ariko si impana mpaye noneho n'impano. Ubu se nanayishyitse reka barakubeye n'inzara nari maranye iminsi. Iyi mpano noneho ko numva reka nicare no ku ikote n'ubundi niryo nari nanatiriye uretse ko abasore tuniyemo. Ndakura wagira ngo nari naketse ko ari icyo kurya. Genda Sheri dore umugore iki kijumba se nari nanagiheruye. Genda uri umugore. Sabaye ikindi ndakijya ndi gushika reka mena nagiye. Reka kuri WhatsApp nashatse kuri WhatsApp nendera abanye banyandikiye sinzi ariko ntacyo. Meze neza cyane. Muraho neza. Muraho. Yego ko mboga zuru. Meze neza cyane. Meze neza cyane. Kabisa nta kibazo. Ntago nari nguheruye. Nayo nakwishimiye. Meze neza ariko. Urebye mu yandi magambo ugenda mba ndi gufatira akayaga ahangaha. Ese wari umeze neza? Nanjye nari meze neza nyine nanjye nari kuri abantu bahoze banandikira ariko twaburanye telefone nabo nahoze nyifite. Ubu naryoshye twari twarakubiswe n'ibibazo aho kubamo urutoki bikagenda neza. Ngeze kukubize ko ari ibisanzwe ariko reka nkubwire buriya. Tuza igihe Imana izakwibuka nawe. Imana igomba kuzabikora. None uragenda. Uragenda. Nyine cyari gitumye ngera hano nawe urakibona. Ntabwo nakibwirwa n'iki se cyangubwira. Kagira inkuru. Sibyo. Ejo nzajya hano. Sibyo. Kabisa. Unije ku ishati n'igikapu. Byaba byiza cyane ejo saa sita zitanarenga. Saa sita? Saa sita. Saa sita se ubu. Reka rero nkubwire. Ejo mfite urugendo. Ejo mfite urugendo saa sita n'igice rwose ngomba kuba mvuye na. Saa sita zuzuye. Ejo ngomba kujya mu hari ubutumwa nzajyamo. Kabisa. Nshaka kujya muri Amerika. Kandi ejo rwose nshobora kukurira indege rwose. Saa sita niyo ndakatishije itike y'ayo masaha. Urumva rero ni ikibazo. Umva. Ejo saa sita. Ninatisha saa. Ninato rero sanze ndimo. Urumva baza banandika bambwa ati se bimeze bite saha ni sangahe. Navuga ati ejo sangahe ngomba kuba nuri indege giye. Ndi kubibona. None se uvuga cyane sangahe? Ugakeneye sangahe? Saa sita n'igice. Saa sita n'igice rwose ngomba kuba ewana. Bivuze ngo saa sita noneho urintije waba umudamu aramerekeza mu gitondo. Saa sita rwose ngomba kuba nagiye niyo gahunda ihari. Noneho bintize rero umva mubwira inama ubu se rero ko zabo umva saa sita uzakome ku rusinga nushaka uzahita uza no kubireba. Nta kibazo ariko buriya. Reka nkubwire rero nanjye buriya mu buzima bwanjye urabizi sunzi nkuzi neza. Urumva irashati niyo ngo nateguye kugenda nambaye. Umva irashati niyo nateguye kuko njyewe nureba
buriya napanze umwenda wo kwambara niwo ngomba kwambara nabihinduka rero urumva ishati yanjye ntabwo nayisiga umva ngewe ntunzize ko ndiniga okay noneho yes reka mubwire rero wakantebe nkareba ko kanankwira saa sita ngeze narenga okay uzahita uza kubireba nta kibazo sawa nta kibazo rwose reka nze nkurebere wibuke ni bag ushaka ishati ni bag ndabitwaramo nyine wese n'ubyumva okay sawa ndaje simbuka kanze ndahaga rwose ishati yanjye se shatezanya namumerera nabi ariko iyi ngiyi rero rwose cyakora umuntu w'umusitari tu yumva ibintu ni cyane rwose uzingira neza umugore aba yafuze yabigenjeje neza nisa niyawe iyo telefone se ese rero telefone nawe urayishaka ariko nta kibazo fungura bag noneho ngo uzinye mushyire kabisa ariko umva ibintu ejo saa sita rwose uzaba waje ntubizi se ngewe ubundi reka nkubwire aho imfura zisezeraniye niho zihurira abagabo ntibareka abagabo ndakwemerereka ariko rero nakariya gatelefone nakomereza ngende na telefone urayishaka oya telefone iyi ni y'akazi sawa umunsi mwiza nayo masaha urakoze umva saa sita n'igice ejo ngomba kuba nuri indege ngiye rwose umva kandi urabizi niyo njyana nzaza mu butumwa bw'amahoro sawa komera amakuru y'iminsi amakuru ni munange nta n'uburyohe urebye nanjye nta kibazo mfite ngewe ndabona nta kibazo kuko nsigaye nigwijeho abakobwa noneho karitsiye yose ndararanguye umudugudu usigaye warawugize uwawe noneho urabona mfite gahunda ifatika rwose iramirika ariko rero ikibazo ejo nzajya hantu kandi ndakubwije ukuri njye nakwihereranye nta nkweto mfite iyi ntiwayiteretana ntubibona ndabibona n'imishumi urabona yaracitse kandi ejo mfite inkumi ejo ndabona itendetse ahantu unije ku dukweto ejo saa sita ukaza kutureba rwose ndabona ufite n'udukweto mboga rero reka nkubwire uri inshuti yanjye rwose sinazikwima ariko ejo saa sita n'igice saa sita zizagera wowe wangezeho saa sita n'igice ugomba kuzinda kabisa ahubwo ndikubona uri kuntindira kanziguhe sawa ifura aho zasezeraniye niho zihurira kabisa ariko izo nkweto ubona ziguza ngahe ko mbona zimeze neza twaziguze amadolari ba hebwe twarayabuze turya nabi tukambara neza nta kundi turya nabi tukambara neza mbona uraba usigara mu twe twanjye kuko ngewe ejo saa sita rwose uzahita ungeraho byo nta kandi rero nubwo zitankwira ariko ndapfa kumubeshya mboga nkumesheje neza kabisa nshyize ku mucyo arahita amera neza kabisa naruhoye kampanze mbona ko ibintu bigenda neza reba ariko wajya kubeshya umukobwa wambaye inkweto wagira uzikoresha mu bijumba si uko se ariko nkaka ibintu ni ahubwo noneho ukoze umujyi bose ejo saa sita ejo saa sita n'igice sawa urakoze ngabo sawa wa mukobwa none niwo mubarangiha njya kabisa ibintu nta kibazo umeze nk'icyo sheri cyane kuri nanjye reka nkubwire ntashidikanya nari ngukunda cyane twese nyine urabona cyagenda narakubwiye ngo tubonane none sibyo bibaye byiza ko tubonana ndanishimye rwose none se mwari mumeze turaho nyine n'akazi ko mu rugo kaba katugeranye mbese ubu mu kazi mu rugo koko hari akazi gakomeye cyane ku buryo ariko wagire uzi abakobwa akazi bagira ushobora guhera mu gitondo ukora ukageza nimugoroba utararuhuka sheri ngewe nta kazi mba ndimo gusa nyine ngira akazi gafatika karyoshye ntubona se nko kurumba nambaye nyine izi icyatsi ziva mu burayi nk'ubu nk'iyi nkweto nayiguze ejo rwose ndavuga nti
ibintu nta kibazo n'uburyohe biragaragara rwose uraryoshye ariko nawe mbona nta kibazo kabisa biba bimeze neza ahaha agira twe ni ibisanzwe none se ejo uteganya sheresha mama ku buryo nagushatse ntakubona se urasifa umuntu umpamagaye gatoya hariya mwaba mumpaye kanya se nk'umunota umwe nkabanza nkamwumva ko nta kibazo gusa ntutinda ntago ntinda mu munota umwe ndabanje sinanagusezera sawa ese ko kwanyeresha akumbuka kucwanyeresha mafemani umva chaka ibaga yanjye banza nyumve gatoya umva nyine mubwiye reba ndi kumwe n'umukobwa hariya sibyo bunyemere gatoya oya umva nakubwiye gahunda nakubwiye gahunda ndabijyana oya ubona ndite bugende kumukura oya wampabariye ntabwo byumvikana imbabarira ubu bibaye sasa ubu se kumukobwa gutemanya ibyo ni banyiyangane se ubundi usoza gusinya wajya ugira gahunda wo mu genda mwana nora wapisam gira vuba vuba yijyane nzakora Sorry, buriya rero cyamvuye muri tize akagiye kakubekira ese ko wari wambaye ishati mbanza nkubwira urebye ubushyuhe buri hanze hariya yababo uriya mugabo arambwira ati ari kugutereta ufite ishati urumva ubushyuhe burarenze akanyimanitse hariya abantu gihe nta bintu bizavuna aha sheri ntukambeshye shawo nakubeshya mana sheri n'ukuntu gukunda ko ubu ngende umuntu wakubeshya ntabwo nakubeshya ariko buri aya birakugaragara nose ubu bigaragara gute ko none se ni gute waje wambaye ishati byari kuri kure yo urabona ubushyuhe ntubona izuba cyane size hariya mwana sheri none se kumbona gutya hari ikibazo reka uba ukeneye no kureba mwe ikibazo kirahari bahise ikibazo ki uje wambaye umwenda witabye umuntu uwo muntu usa n'ukugira inama ariko uzi ubushyuhe bwari buri hariya muze ndi muri karume hariya ariko ibintu byari reka se ni ukuri ubundi icyo nashakaga yari ukwishima gusa ni ukuri njye mba nkora ibintu bigushimisha nkabona usetse ko ndakarira se ubwo ngubwo ibyo byahura yewe ndaje jama ndaje ese urongera shiri hari umuntu nyine umumakaye hariya nawe urabibona reka igenda nakuze ngo mfite akazi hirya hariya akaba karenze reka ngiyemba ngiye hariya mwitaba umunota umwe sinkurenze ndahitamo shiri ntunyemere ko mwitaba se cyangwa nkubona wasetse wishimye ndaje sawa ndaje ntubizi se isezerano ni itene saa sita n'igice nyine saa sita zageze nanjye nafite gahunda yo gutereka nanjye mfite urugendo mbese wambabariye mani niyangana ubu se wayijyana mani mbabariye sha mani umuntu w'umusore mwagiye mugira gahunda ubuse ndasubira imbere y'umukobwa amubwira ngo ukima wambabariye mwana wambabariye ukandirizaho nose mani birangiye uyijyanye se gara wayinsigira ubuse ndagiye imbere y'umukobwa gutema wese ubu mbigukoze wakishima mureka kwiyemera ku bakobwa chongo yanjye imva haburaye barakubeshye ntawe nubwo nzongera kugutiza bugiye genda ubwo ni igitsi ariko noneho ibintu birakaze umukobwa mwiyemeye ngo ishati nyimanitse hariya inkweto barazijyanye kandi nawe ugahita inkora iburayi ubu se nawe ndamusubiraho n'igitsi none dore abahungu twemerera n'ahanga ariko hoyo reka ngende ntaribi usuriya yo watinze kuko wamana ngende no kuvamo nigende sheri ko ndikumva uri kwivugisha noneho uje wambaye n'ibirenge mve nkubwize ukuri inkweto zandiye amaguru zayamaze nazo nzimanitse hariya hamwe n'ishati oya nakumenye uri murambeshya bariya turakorana oya noneho nta n'ibyo reka nkubwire mani ngiye nkora ibintu bigushimisha sibyo kumbona nambaye igitsi ni byiza cyane kuri njye ntabwo ari byiza rero uje wambaye ishati uragiye sinzi uwo ugiye kwitaba uje utayambaye inkweto ari uguhamagaye uje utazambaye nyine nawe urabibona nyine sibyo nawe urabibona sibyo ni nk'urugero nyine ubu njyewe niba inkweto zanyokeye sibyo ubwo sinari kubigenza
nta kundi byagenda uhita ukuramo ukazana igiti. oya niba zari zakuriye wari kumbwira ati ndaje ngiye guhindura ugomba kujya duhita uzikuriramo hari ubwo ariko cero wanseke ko wanseke none se ubwo nyine mbimenye wari uzi n'ikindi ntabwo uraba umusore uzifatanya oya ndabyanze mbarira se ugaruke basi mani nisubiyeho ndakwereka aho biri